komeza ubane natwe mu kiganiro waramutse Rwanda cya none. Dukomeje mu ngingo cyangwa se dukomeje mu ngingo yacu ya kabiri. Nadia, ni ingingo igiye kwibanda kuri raporo, ni raporo y'abashakashatsi mu mateka mu gihugu cy'Ubufaransa. Komisiyo rero yashyizweho n'umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa, komisiyo imaze imyaka igera kuri 2 ikora ubushakashatsi ku ruhare rw'Ubufaransa mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi. Raporo yasohotse mu mpera z'icyumweru gishize, raporo y'amapaje arenga 1000 igaragaza urwo ruhare rw'icyo gihugu muri ayo mateka mu gihe kingana n'imyaka igera kuri 4. Muri kino kiganiro tukaba tugiye kubana n'abari budufashe gusesengura iby'iyi raporo. Duhaye ikaze Maître Richard Gisagara, akaba ari umunyamategeko aherereye mu gihugu cy'Ubufaransa. Mwaramutse neza Gisagara? Mwakoze kuntumira. Turi kumwe kandi na Mzee Damien Kanawe, akaba ari umunyarwanda wo mu gihugu cy'Ubufaransa, akaba kandi nawe akurikira cyane politike ya kiriya gihugu, cyane cyane ku Rwanda. Umunyarwanda umaze igihe kinini muri kiriya gihugu, nawe tumuhaye ikaze. Murakoze cyane kuntumira. Reka mpere kuri Maître Richard Gisagara. Iyi raporo mu magambo make wenda tuvuze ko ni raporo ifite paje zirenga 1200. Imvo n'imvano yayo wenda ku muntu utarigeze amenya ko habayeho no busabe bwa perezida w'igihugu cy'Ubufaransa asaba abo bantu bose bagize iyo komisiyo gukora ubushakashatsi. Ni raporo ikomoka hehe? Raporo ikomoka ku kibazo cyakomeje kuvugwa muziko kuva 1994 hakomeje kuvugwa yuko Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside, ku buryo hari na bamwe bavuga ko hariho ubufatanyacyaha bwa jenoside. Leta zakomeje kugenda zisimbana mu Bufaransa, zikomeza kugenda zibihakana. Muri 1998 habaho raporo yakozwe na Parlement y'Ubufaransa yitwaga Kires, raporo Kires, ariko iyo raporo iza idashimishije. Amasosiyasiyo, abantu bandi bose mu communauté internationale bakomeza kugenda bavuga ko Ubufaransa kugera kuri uyu munota butaragaragaza neza ubuhare bwabo. Kugeza ubwo Perezida Sarkozy aje mu Rwanda asa n'utangiye iyo muvoma yo gusa no kwemera ko hari ubuhare bw'Ubufaransa rurenze byavuzwe kugera kuri icyo gihe. Avuga ko habayeho icyo yise une sorte d'aveuglement y'Ubufaransa. Birakomeza ariko ntigeze arengaho, birakomeza bigera ubwo no Perezida Macron agezeho. Ariko Perezida Macron no muri akiri muri campagne electorale yavuze yuko agiye kwitandukanya, antuka ko muri politike ye atazamera nk'abamubanjirije, ko ibyaha Ubufaransa bwagiye bukora notamment mu gihe cya l'époque coloniale no mu ntambara zatejwe mu mahanga ashobora kuzabyemera kurushaho. Ni muri urwo rwego yemeye rero. Urugero navuga ni ku akavuga uruhare Ubufaransa bwagize muri intambara yo muri Algerie. Noneho birakomeza bigeze no ku Rwanda, aravuga ati noneho ku Rwanda ngiye gushyiraho raporo. Igihe yaramaze guhura na Perezida Kagame, ubwo bahuye bakaganira. Uziko Perezida Kagame yaje hano mu Faransa kenshi nyuma y'ubwo Perezida Macron amaze kugira ku butegetsi. Nubwo rero impande zombi zemeje yuko zigiye gushaka ukuri ku byabaye, noneho igihugu byombi bigatera intambwe bigana imbere. Ni muri urwo rwego rero Perezida Macron yashyizeho iyo Commission Duclerc, ashyiraho mu professeur witwa Duclerc. Professeur Duclerc nawe aproposa Perezida Macron abantu bazamufasha muri iyo raporo. Ni abantu bageze kuri 14 bose b'abashakashatsi, nibo bakoze iyo raporo rero yasohotse ejo bundi. Ntibagiwe kubabwira yuko muri higize kubaho polemique ko hari umuntu umwe wabaye obligé yo kuva muri urwo mu bantu 14 bari bagize iyo raporo, kubera yuko byaje kugaragara yuko position ye atari position irinete. Ni muri urwo rwego rero iyo raporo yakozwe ikaba yarashyikijwe Perezida Macron ejo bundi. Damien, umuntu yakwibaza ngo ni ibiki by'ingenzi biri muri raporo. Gisagara yaravuze ko hari izindi raporo zakozwe, atanga nk'urugero nk'iyakozwe na Parlement y'Ubufaransa mu 1998. Iyi ngiyo ijizanye iki? Mbere yo kuvuga ikizanye ndashaka kongeraho icyo Gisagara avuze. Yego. Perezida Macron na Perezida Kagame barahuye ku itariki ya 24 y'ukwa gatanu
2018 perezida Macron yemerera perezida Kagame yuko agiye gukora ku buryo abafaransa bamenya jenoside yakorewe abatutsi, noneho jenoside yakorewe abatutsi ikagira uruhare muri memoire collective niko yabyise, ikagira uruhare no mu nyigisho, ariko ibyo bigomba kubanzirizwa nuko ashyiraho itsinda ry'abanyamateka batuma tubimenya. Icyo ni icyo nshaka kuvuga. Icya kabiri rero mbajije ibirimo ni ibihe. Ibirimo ni uko niyo ntambwe mbona mu byo kugeza ubu Ubufaransa n'u Rwanda byagiye bigira amateka. Muzi igihe relation diplomatique u Rwanda rwari rwazihagaritse. Icyo mbona gishya ni uko bariya bacukumbuzi b'amateka bemeje yuko Ubufaransa bwagize uruhare, responsabilité, bwagize uruhare politique, institutionnel, ni ukuvuga ku nzego, intellectuel, ni ukuvuga no ku bumenyi, ethique, ni ukuvuga ko no ku muco, cognitive na morale. Ni ukuvuga yuko ni ubwa mbere, nubwo ubirebera nk'ibyo Gisagara amaze kuvuga, hagiye haza iriya raporo y'abaparlementeri n'iki, ariko ku bwanjye igishya ni ukwemera yuko mbese Abafaransa bateshutse, bibeshye, bakaba hari n'ijambo bakoresha ngo aveuglement, ni ukuvuga ko bagize ubuhumyi. Rero bashobora kuvuga bati reka da, buriya wenda barabeshya, buriya n'ibyo bavuga, ariko kugira ngo byandikwe bikwire mu binyamateka, byandikwe kandi bifite ingufu y'uko ari perezida wa repubulika wabishatse. Ibyo nicyo mbona cy'ukuri umuntu tuvuge cy'intambwe itewe hagati y'Ubufaransa n'u Rwanda. Yego, ubu bushake bwo ku ruhande bwa perezida Macron bwo kwemerera by'umwihariko n'aba bashakashatsi gutangiza iyi raporo, byo bisobanuye iki muri rusange, Gisagara? Ku bwanjye icyo mvuga ntabwo bisobanuye kinini, ni tugeze ahantu hatandukanye n'aho twari turi imbere, kubera yuko murabizi ku gihe cya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 mu Bufaransa hariho perezida Mitterrand niwe wari uyoboye igihugu, ariko akaba hari icyo gihe perezida Mitterrand ari de gauche, hakaba yari afite guverinoma iri de droite. Ni ukuvuga ngo rero uko leta zagiye zikurikirana kuva muri 1994 kugera kuri kino gihe, la gauche et la droite bose, kuko hano mu Bufaransa kuva mbere y'uko perezida Macron ajyaho hasimburanaga la gauche et la droite, ari nabo bita la gauche mu ruhare rwa politike mu Bufaransa. Abo bose bari ku butegetsi, buri wese yabaga afite aho ahuriye na jenoside yabaye, nubwo wenda kuri we ku giti cye wenda ashaka kuba nta ruhare yagize, ariko abari mu ishyaka rye, abamukuriye mu ishyaka rye, abamubanjirije babaga bafite aho bahuriye na jenoside yakorewe abatutsi, bigatuma ari ikintu badashaka ko cyajya ku mugaragaro ngo habeho raporo independante ngo kuri kugaragare ko buri wese abaga afite ahantu yabahuriye n'icyo kintu. Nibyo byabaye hari kuri Sarkozy, babonye ko yagerageje kugira ibyo avuga, ko Sarkozy icyo gihe muri 1994 ntabwo yari umuntu ukomeye cyane muri politiki, ariko abantu bari kumwe mu butegetsi nawe, abantu nka Balladur bari abantu semantor muri politiki, ni abantu bari ku butegetsi icyo gihe. Ugiye kuri François Hollande waje kumukurikira nawe c'est pareil. François Hollande nawe icyo gihe ntabwo yari umuntu ukomeye muri politiki cyane, ariko yari ahari, kandi François Mitterrand c'est aussi son mentor. Donc byatumaga ari abantu bose ubona icyo bashaka gukora, n'ubwo wese wenda kuba bafite ubushake kuri bo, abantu babari inyuma mu mashyaka yabo ari abantu bo bagize bafite icyo bikeka muri jenoside, ku buryo byatumaga badashaka ko kuri kujya ahagaragara. Perezida Macron ahaziye, perezida Macron we ni umuntu nk'uko abivuga, ine ni de gauche ni de droite. Mu gihe cya jenoside ni umuntu nyine wari ukiri umwana muto cyane, ku buryo kuri we
ashobora navuga ngo yagize liberite yo kuvuga ati ngewe ntacyo nikeka, n'abantu benshi mu bo ayoborana nabo kino gihe ni abantu qui sont ni de gauche ni de droite nk'uko babivuga, bikaba kuri bo byarabahaye liberite ituma batangira kureba le passé y'Ubufaransa, amateka y'Ubufaransa bakayareba bari neutre, ntacyo bikeka. Nkeka ko rero kuri jyewe ari etape yindi dutangiye, ngiye ku bwanjye ikaba inshimishije, nka mbona ari etape izatuma noneho u Rwanda n'Ubufaransa bitera imbere, le poids ya passé idakomeza kubuza abantu kureba nukuri cyangwa se kugira liberite ku byabaye. Kuri bwanjye nkaba mbona nyine ari etape yindi tugiye gutangira, bitewe nuko aho tugeze aha ngaha abari ku butegetsi mu Bufaransa ari abantu bari kure cyane y'ibyabaye muri 1994. Bari kure cyane y'ibyabaye muri 1994. Munyemerere tunakire Albert Datsimburwa hano muri studio, akaba ari umunyamakuru w'igihe kirekire kandi akaba ari n'umusesenguzi mu bya politike, nawe tumuhaye ikaze. Murakoze cyane. Albert, hari ikintu yaba Damien ndetse na Gisagara bavuze kiri muri raporo cyitwa kwemera guteshuka muri politiki cyangwa se kurebera politike y'u Rwanda icyo gihe buhumyi. Ariko wajya muri raporo none ugasanga icyitwa complicité cyangwa ufatanyacyaha ntabwo Ubufaransa bucyemera. Ndagira ngo dusobanurire ibi bintu bibiri, kwemera kimwe wenda ikindi ukagihakana, bwabyo bisobanura iki? Ngira ngo nabanza ubwo uriya mugabo Duclerc uko we yisobanuye raporo isohotse nuko bo atari ubutabera kandi complicité bifite isano n'ubutabera. Ubona abashakashatsi ni nk'abo bavuze bati ngaho ibyo turabibonye, ariko ibibazo umuntu yabaza bigiye nko mu rukiko ntabwo ibyo bibazo ntabwo yabibajije, ku buryo biguma aho ngaho elema zose turazifite, uko byagenze, uwavuze iki, uwabibwiye nde, ibyo byose biri aho ngaho, kugira ngo mbese atarenga ahantu bigume gutya ari ibintu by'abashakashatsi bituma n'abandi bashakashatsi bashobora kuzabyigiraho no kuzakuramo ibyo uko bo babitekereza. Iyo ntambwe ndabona ariyo itakozwe ku buryo abasha kuvuga mbese iyo complicité ntabwo ari twebwe twabivuga bayigaragaza. Hari ikintu wenda nagarutse kuri Damien, hari ikintu wakomojeho, ngira ngo mwese muri gushimangira ikintu cy'intambwe itewe. Gisagara aranatweretse uburyo politike z'imyaka yabanje hari aho rwose zitari zifite ubwinyagamburiro bwo kwemera uruhare rw'Ubufaransa. Ubu Faransa buyobowe na politike navuga nshya cyane cyane kuri jenoside, ariko se kuba leta y'u Rwanda yashimye intambwe bisobanuye iki hagati y'ibihugu bibiri? Kuba u Rwanda rwahise runavuga ko rushimye intambwe Ubufaransa buteye nyuma y'ibyabaye byose, ubwo ni iki umuntu yakwizera ko kigiye gukurikiraho? Icyo umuntu yakwizera ko kigiye gukurikiraho, niba koko iriya raporo, kuko ni raporo ubu ngubu iri mu maboko ya Perezida wa Repubulika y'Ubufaransa, ni ukuvuga yuko icya mbere mbona cyerekeye abashakashatsi cyane cyane ari Abanyarwanda, ari Abanyafurika, mbese ari Abafaransa, ni uko aho babika inyandiko, aho bashyingura inyandiko, les archives, ubu ngubu guhera ku itariki ya 7 murumva ko ari n'itariki symbole, itariki ya 7 y'ukwa 4 Perezida wa Repubulika ashyizeho yuko izo za archive, ni ukuvuga aho bashyingura inyandiko, bizaba bikinguye kuri rubanda rwose. Buri muntu wese ashobora kuzagenda akazisoma. Nubwo berekanye ririya tsinda ry'abashakashatsi ba histoire berekanye yuko hari ziburamo, berekanye tuvuge natanga nk'urugero nka za archive z'umuhungu wa Mitterrand witwa Jean Christophe Mitterrand, ntacyo babonye, kuvuga ko hari ndabiburamo, ariko zizaba zikinguye. Icyo ni ikintu cya mbere, kuko
nubwo byinshi bizwi ariko umuntu agiye gusesengura umuntu agiye kubyiga ni byiza ko ziba zikomeye kuko kugeza ubu izo za archive zari zifunze neza neza kereka umushakashatsi umwe wa survie witwa Garaner niwe washoboye kubigeraho. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri navuga nuko u Rwanda n'Ubufaransa bishobora noneho gusesa inzobe niko babyita mu Kinyarwanda, dushobora kuganira byari biri bloke, byari biri dushobora icyo mvuga igituma ari ibintu bikomeye nuko u Rwanda rwavuze yuko muri communique batanze ya Ministère des Affaires étrangères nuko nabo u Rwanda ruzerekana raporo yarwo. Hari y'Ubufaransa yasohotse, raporo y'u Rwanda izasohoka, bagashyira hamwe bakareba ukuntu batera imbere baganira bumvikana iki kibuzemo iki ntikirimo twebwe tuzi iki kuki kimutakivuze, noneho tugasambese tukongera tugatangira undi mubando mushya wo kuvuga abantu bavugira bangana bareshya bavuga ati wowe ndavuga ibi ndavuga ndakumva nawe uranyumva, ariko kugeza ubu ngubu byari bisa n'ibihagaze. Icyo mbona rero nibyo mbona byombi, hakazamo rero yuko hazazamo diplomasi, hazazamo iki, ariko hari kantu tugomba kuvuga. Murabona yuko muri iriya raporo ntitwabivuze icyitwa igisirikare ntabwo bagizeho, kandi ikintu gikomeye cyane. Unyemerere aho ngaho turaza kuhagera, turibaza ibibura ngo twari dusanzwe tuzi wenda bitagaragaye muri raporo, turaza kubigeraho. Ariko nyemerera icyo nibariza Albert, hari bimwe muri raporo nk'ikivuga ko Ubufaransa bwananiwe kugira icyo gukora ngo buhagarike jenoside. Kuba muri raporo bigaragara ko Ubufaransa bwananiwe kugira icyo bukora, ni ibintu bisobanuye iki? Ubundi ntibyari bizwi, ntibyagaragaraga, kuba bigiye muri raporo noneho bisobanuye iki? Bisobanuye ko bafite ukuntu navuga ko bemeye ko hari ukuntu bafashije abantu kandi abo bantu bariho bakora ishyano. Ariko icyo gihe ntabwo babyemeye, ni nk'aho babyemeye muri raporo ariko bavuze bati hari impamvu. Ariko ikintu gikuru ni uko nibura, kubera ko atabivuze ko hatabaye iyo complicité, ariko akavuga nibura ko byose byakozwe n'umuntu umwe, ni François Mitterrand. François Mitterrand ntakorane n'inzego nk'uko ubundi inzego za leta zakagombye gukora no gukorana, akabyikorera, kandi biranditsemo ko nawe ibyo yavugaga bivugurura ibyo abandi bamugiriye inama, we ntanabyandike, nta nubwo byanditse, ariko bigakorwa n'abantu bo babyandika nka Vedrine. Hari ibintu nk'uko wari ubivuze, hari ibintu bibura muri raporo, ni nka bene ibyo ngibyo. Noneho ni ukuvuga ko ibyo ari byose ntabwo bemera complicité, ariko bayigaragaza ahantu hose ko icyaha cya jenoside cyarakozwe, kandi bakomeje gufasha, hari no mu bintu bibura, hari abasirikare bakomeje gukora akazi kabo nk'uko undi mutumirwa yabivugaga ku byerekeye abasirikare, ni bike tubonamo. Nabivuze abasirikare, ariko hari n'abamercenaires, hari uwitwa Paul Bahir, hari Bob Denard, bose barabaye bagize ibyo bakora muri icyo gihe cya jenoside. Ibyo byose ntabwo raporo ibivugaho. Hari ibibura, hari n'ukuntu mbese iki kintu bakomeza ku mpamvu mbese ndibwira ko ari politiki, ntabwo ari gusa kuvuga ko ari abashakashatsi bakoze akazi, hari n'ukuntu imyanzuro bakuramo n'iki byose
aho niho ubona ko bibaye politiki. bibaye politiki. Ariko iki kintu wenda reka mbaze Maître Gisagara, iki kintu muvuga cy'uko hari ibyabuze ndetse n'abashakashatsi bavuga ko hari inyandiko bo batabonye. Hari ikintu Albert avuze ko hari ibyo Mitterrand yakoraga ntibyandikwe. Izo nyandiko zitabonetse kuki zabuze, zaburiye? Mbere yo kujya kuri icyo ngicyo reka mbanze nkomplete ko kuvuga ibitarimo nayo mbanze nkomplete kubirimo, kuko hari ibyo mbona twese twakomeje kuvuga ko icy'ingenzi ni iyi raporo évidemment ni intambwe ikomeye cyane. Harimo nyine kwemera uruhare rw'Ubufaransa nk'uko yaba ari Albert yamaze kubivuga. Donc ibintu ni intambwe ikomeye cyane yatewe, byo biragaragara. Ikintu abantu batavuzeho ncange nagira ngo ngarukeho gikomeye kandi muri raporo nacyo kivugwaho n'ubwo bwose atakinsistaho cyane ko ngiye mbona gifite akamaro kanini, ni ukuvuga usibye kuvuga ku ruhare Ubufaransa bwagize mu gihe cya jenoside, ariko hari n'ibindi bintu bibiri muri iyo raporo bigaragaramo. Icya mbere ni ukuvuga ko par exemple kuvuga ko nta double jenoside yabayeho. Icyo kintu raporo iravuga iti twebwe mu byo dufite mu mpapuro dufite turemeza yuko nta double jenoside yabayeho. Icyo kintu ni ikintu gikomeye kubera yuko muzi ko abantu bahakana jenoside, abantu bapfobya jenoside, iyo nimwe mu turufu bakoreshaga bavuga bati habayeho double jenoside, bati mu by'ukuri ni abantu babiri basubiye yari Desaro contre Desaro nk'uko wa wundi yabivuze wa munyamakuru uza burana mu minsi igiye kuza. Icyo kintu ni ikintu bagenderagaho. Oro ya raporo kuba ibyemeje ndumva ari nk'icyo bita mu Gifaransa couper l'herbe sous le pied. L'herbe sous le pied y'abano bafite ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se abandi bantu bose bajyaga bashaka guhakana jenoside, barimo deja n'abakomeye mu Bufaransa nka Hubert Védrine. Muzi ko icyo kintu nacyo cya double jenoside ikintu yajyaga agenderaho akavuga ko habayeho des massacres de deux côtés, na Mitterrand n'ibyo yavuze Rabol avuga ngo jenoside jenoside Hutu, jenoside Tutsi. Icyo kintu kuba rero urwo rujijo iyi raporo ikivanyeho kikaba ari ikintu mbona gikomeye. Ikindi cya kabiri navuga kirimo nanone ni ukuvuga ngo Duclerc avuga bamubajije bati ese ku bijyanye no kurasa indege byagenze gute. Avuga ko nta elema afite zihagije zigaragaza uwarashe indege, ariko akavuga ko akurikije ibyo yabonye kuri we bishoboka cyane ko indege yaba yarashwe n'aba extremiste b'abahutu ku butegetsi bwari buri icyo gihe. Ariko ikindi yongeyeho gikomeye ni ukuvuga ngo ku bwanjye indege yaraswe itaraswa, jenoside yari yateguwe, jenoside n'ubundi yari kubaho. Ibyo bikaba ari ibintu numva ari ibintu bikomeye cyane bizatuma ku bantu bajyaga bahakana jenoside, izo ni amaturufu bajyaga bitwaza akaba aya maturufu ayavanyeho. Mwari mumbaje ikibazo rero cyo kuvuga ngo izo raporo izo dokima zavuze zitabonetse. Malheureusement ni iyi komisiyo yashyizweho ni komisiyo y'abashakashatsi. Perezida Macron yabahaye uburenganzira bwo kubona impapuro, ariko nta pouvoir yabahaye de contrainte. Pouvoir de contrainte bagira ngo bagende bavuge ngo we turagutegetse duhe kino kintu, niyo numva ari limite ya enquête administrative. Wenda nibiramuka hagiye wenda etape akazaba wenda enquête judiciaire, wenda icyo gihe izo raporo izo mpapuro zitabonetse wenda hazabaho urundi rwego rufite contrainte ihagije rutegeka abo bantu kuzana izo mpapuro, izo archive batatanze, cyane cyane yuko mu archive nk'uko Damien yari amaze kubivuga, izo archive harimo archive z'umuhungu wa Mitterrand, kandi umuhungu wa Mitterrand bimwe mu bimukekwaho ari uko ari mu bantu bakoranye amakontra na leta zindi zo muri Afurika. Ukaba wenda wasanga n'izo kontra za Babarire cyangwa se izo kontra zindi zo gutanga intwaro, wenda byaba ari ibintu byamuciye mu ntoki ku buryo kubona izo archive ze ari archive zikomeye. Muri make rero nkeka ko kuba bitarabonetse ibyo bintu ni ikintu deja kinuze interpelle, kivuga kiti ese niba zitabonetse si uko hari icyo zirimo kindi kigaragaza urundi ruhare runini bashatse kuduhisha. Malheureusement comme yari enquête administrative, nta pouvoir de contrainte bari bafite yo gutegeka abantu kuzizana. Wenda ubutaha ntihagenda enquête judiciaire tuzabasha kubona wenda indi abandi bashakashatsi bazaba bafite pouvoir de contrainte bakaba bategeka yuko izo archive zitangwa. Yaravuze gikomeye ya mvugo ya jenoside ya kabiri no kumanura indege,
icyo raporo nibura ivuga ni uko aho izo mvugo zaturutse nk'iyo jenoside ya kabiri buriya ituruka mu Bufaransa. Mu Bafaransa bari bashigikiye abakoraga iyo jenoside, batangira kuzana icyo kintu. Ibyo muri raporo barabivuga. Hanyuma ku byerekeye uwamanuye indege biranditse ko bo Abafaransa ubwabo uwo bakekaga n'akazu ko bari batangiye kurwanya Habyarimana babivugamo ko no kutangira kuvuga ko ari FPR nabyo bibaturukaho hamwe n'abantu bamwe bakomeje kubafasha mu Bafaransa, mu bayobozi b'Ubufaransa nibo bazanye iki kintu. Ariko jenoside ya kabiri kumanura indege ubundi raporo iragaragaza ko atari igikorwa cya FPR. Igikorwa cya FPR. Damien, hari twari tuvuze byagaragaye muri raporo, ariko twakomeje no kubiburamo. Hari ibyo usanzwe twumva, hari ibyo amakuru menshi agaragaza, hari ibyo n'amateka agaragaza, hari ibyo ubuhamya bw'abantu barimo n'abasirikare bakuru b'Abafaransa bari hano mu Rwanda nabo bagiye bagaragaza, harimo nka Operation Turquoise, harimo n'ibindi byagiye bikorwa. Ibintu bitari muri raporo cyangwa se ibintu watekereza ko byakwiye ko biri muri raporo bitagaragayemo n'ibihe? Ibintu twatangiye kubivugaho, ariko ku bwanjye nk'ikintu cya Turquoise, ikintu cy'uko abasirikare bakoraga mu Rwanda, ikintu cy'uko Turquoise yaje ivuga yuko ije gufasha, ije gukiza ngo Abatutsi, ije ibyo ntabwo birimo, ntabwo babivugaho na busa, kuri Bisesero banyereraho. Ikindi kitarimo ni nk'ukuntu uwitwa Granere yamaze kwerekana muri za archive yuko harimo yuko Ubufaransa bwatanze amabwiriza yuko abasirikare ba Turquoise bareka abari bamaze gukora jenoside, iriya guverinoma yose y'abatabazi, iriya guverinoma yakoze jenoside, bakabaha inzira bakanabafasha kugira ngo bambuke bahungire muri Zaire. Kandi hano mu nzego zibishinzwe barimo bavuga bati dutegereje amabwiriza ya Loni yo kugira ngo dufate bariya bantu bafunga. Noneho mbese abasirikare tuvuge bari muri zone ngo humanitaire sur biha abari bo babyiha, bohereza bene wabo bari basanzwe bakorana nabo b'abasirikare baragenda. Ikindi ni intwaro, iriya raporo ntabwo ivuga ukuntu intwaro Ubufaransa bwoherezaga byerekana ko byatumaga bifasha gukomeza jenoside. Izo ntwaro n'ukuntu bazihaye abahunze hakurya ngo bazigire kandi bazatere u Rwanda, ibyo ntabwo birimo. Nuko bakomeje kubafasha nyuma bageze muri Zaire bategura gutera, bakakomeza kubaha izo ntwaro. Ibyo ntabwo biri muri, kandi bigomba kuba biri muri archive. Birumvikana yuko bitaba birimo kubera yuko nabitekerejeho cyane mbisomye. Nta gihugu na kimwe kivuga ko abasirikare babo bakoze ibyaha, kuko biba bivuga yuko aribo babahaye ayo mabwiriza. Ibyo nabyo ntabwo birimo. Hari ibintu byinshi bitarimo bigaragara yuko navuga yuko iriya raporo tubivuge ni komande ya politike, ni komande ya politike. Ntabwo rero tuvuge nk'umugabo Perezida Macron wenda uziyamamaza utaha yatangira nk'uko Gisagara bivuze gutema igiti yicayeho. Ntabwo iyo komande urabona ko ari aho, nubwo ari abashakashatsi bagiye banonera utuntu tumwe batatwandika, kandi barangiza bakavuga ngo ni indepanda. Oya, aho ngaho ntabwo ari indepanda kuko batumwe, bafite ubutumwa bagomba kuzuza. Albert, iki kintu cyo kuba ibintu tuzi ko navuga ngo ni binini mu mateka y'u Rwanda n'Ubufaransa mu gihe jenoside,
iyo uvuze turquoise niho ruzingiye, iyo uvuze izo ntwaro zaje niho ruzingiye. Kuba bitarakozweho wowe urabona nta kintu, nubwo raporo hari ikifashije, byo nta kintu byangije? ubundi urugendo rutangira n'intambwe ya mbere, kandi mu rugendo koko kongera uwo mubano kuva icyo gihe turabizi neza, naho Sarkozy yagerageje, naho Macron agerageza, ariko nabo bari bazi, Abafaransa barabizi neza ko hari ibintu bizwi, mbese bizwi, buretse ko ubu bimaze igihe byagaragaye badashobora guhisha. Menya ari byo niho batangiriye nibura kuvuga, kubyemera ko byabaye. Nk'uko Tumirwa wundi yabivugaga, harimo ibyo ari byo byose politiki umuntu ashobora kwirengagiza. Ibyo ari byo byose, naho Macron atari nk'uko umwe yabivuze, atari ya gauche, atari ya droite, ariko hari abantu bagikomeye muri politiki. Ibyo ari byo byose, Védrine na ba Juppé, Richard ngira ngo nawe yagiye abivugaho, ni abantu bagikomeye muri politiki. Nk'uko undi nawe yabivuze, hazaba igihe cyo kongera kwiyamamaza. Kwiteranya n'abo bantu bishobora kuba ari ikibazo, ariko nibura kuba bateye imbere ni intambwe ya mbere. Ubu ngubu n'abandi bashakashatsi bashobora no kuzakuramo gukora ibibura muri raporo, ariko nibyo ari turquoise, ari uko bakomeje gufasha leta y'abatabazi no kugeza no muri Zaire, ni ibintu biburamo. Uwatanze, kuko intelligence yabo yerekana, kandi muri raporo birimo, yerekana ko bari bazi ibintu bibera muri zo turquoise na za Bisesero. Bisesero iyo babishaka bari no gufasha. Uwatanze rero bari hafi y'ahantu ubwicanyi bwabereye, kandi bafite na intelligence ibabwira uko situation iteye. So uwatanze ode yo kutabijyamo bakareka interahamwe zikamara abantu, ntabwo bigaragara. So ni bya bintu bibura, ariko ibyo byose wa mugani ni intambwe mu yindi, gira ngo byerekana ko harimo n'ubushake nibura ko umuntu atera imbere muri politiki. hari ubwo bushake wari uvuze, twanabukomoje kuva kare, haba ku mubano, haba kuba igiye hanze. Ariko se usibye kuba iri hanze, igiye kubika aho muri archive, uzayishaka azayibona, nyuma yaho izafasha iki? Urumva hari imiryango igikurikirana iby'ubutabera, hari n'ababikoze iyo jenoside, benshi bahungiye mu Bufaransa. Imiryango ishobora gukomeza, kandi ishobora gufata n'amayelema bashobora no gusanga muri raporo, bakazabikoresha, bakazasaba ko ubutabera nabwo bugira icyo bubivugaho. Ibyo byose birafasha, kandi birafasha n'abandi bantu, n'abandi bashakashatsi bo gukomeza mbese muri iyo ntambwe ya mbere. Gisagara, ariko ikintu gikuru twabikomojeho kare, nuko n'u Rwanda ubu ngubu rugiye gusohora raporo. Ni ukuzareba rero aho iyo u Rwanda ihurira cyangwa itandukanye na raporo yo mu Bufaransa, kuko nabyo bizatuma n'iyo politiki twavuze uko igenda imbere. Ukomeje ku kintu cy'ubutabera, Gisagara, iyi raporo ese koko ishobora guha urubuga ubutabera bukaba bwashobora kugira aho buhera, hakagira ikintu kivamo, hakagira abantu bakurikiranwa? Albert Mukanya avuze ko muri politiki y'Ubufaransa abantu babaye mu gihe cya Mitterrand, abantu bazwi, aba ba Alain Juppé, aba ba Védrine n'abandi bagifite influence muri politiki ya none. Ese
iyi enquête cyangwa se iyi raporo ishobora guhereza ubutabera mu gihe hari abantu bakiri inyuma badashaka ko birenga cyangwa se bigera naho byageze? turemeranya cyane na Albert. Ni iyi raporo nyine yo irarangiye, ni urwego rwayo administratif ifite aho igarukiye. Noneho igikurikiyeho rero ubwo imiryango yindi wenda ushaka kugeza mu butabera ibijyanye na jenoside, ari guhakana jenoside cyangwa se abagize uruhare muri jenoside, nibo bashobora gufata rohore bagakora intambwe ikurikiyeho. Ku bwanjye effectivement ndabona iyi raporo ishobora kuba intangiriro kugira ngo hagire ibindi bikurikiraho, cyane cyane nk'uko sinzi ugize kubivuga niba ari mu batumirwa cyangwa se ari mwebwe mwabivuze abanyamakuru tugitangira, yuko Duclerc avuga ko iri jambo ubufatanyacyaha complicité ari ijambo ry'ubutabera. Kuri we akavuga ati ntabwo nta bufatanyacyaha mbona bwabayeho, n'ubwo bwose ari ijambo en terme juridique. Oui, ubu ngubu noneho ni uruhare rwa justice rw'imiryango, niba hari imiryango idaharanira leta cyangwa na société civile ishaka kugira icyo ivana muri iyi raporo, niyo yashobora kwegera ubutabera ikavuga iti dore raporo yagaragaje ibi n'ibi, noneho nk'ubucamanza ni mubihereho murebe niba koko ibivugwa hari amategeko yishwe, cyangwa se mukore n'ubushakashatsi burenzeho kugira ngo niba hari abantu koko bagize uruhare, niba iyi complicité yarabayeho, noneho ubutabera butambuke. Ngewe ku bwanjye si je me permets ku icyo mvugaho, Duclerc yavuga ngo nta complicité we yabonye kuri we. Kuri njye hari ibintu bibiri mbona bigaragara. Icya mbere, complicité effectivement c'est un terme juridique, kandi uko mbona Duclerc we yayifashe avuga ngo nta complicité yabayeho, ngewe hari aho utuntu tumwe mbona nyuranyaho nawe. Icya mbere twagombye kwibuka ni uko iyo avuga ngo complicité, areba iyo complicité avuga ngo complicité ya leta, complicité y'Ubufaransa nk'igihugu. Ariko ntabwo yigeze avuga yibaza ikibazo ngo avuga ngo est-ce hari complicité nareba ku bantu ku giti cyabo. Niba koko Ubufaransa nk'igihugu bigoye kubona complicité, nk'uko yagaragaje ibyagiye bikorwa na Mitterrand nk'umuntu ku giti cye. Exactement. Donc muri la complicité avuga itabayeho, abona atabonye ni complicité y'Ubufaransa nk'igihugu. Ariko abantu ku giti cyabo, bon, Mitterrand we tumureke yarapfuye ntawe uzamukurikirana, ariko hari abantu bakiriho, hari abantu avuga muziko muri raporo ye ikintu agaragaza, aravuga akantu kameze nk'akazu ko mu gihe cya jenoside. Avuga ngo abantu bitaga chef d'état ni état major particulier ya Mitterrand. Abo abantu bari bayigizwe barazwi, ni le général Queneau, le général Isho, Hubert Védrine wari ntabwo ari muri chef de muri état major particulier, ariko ari secrétaire général d'Orélise. Donc abo bantu batatu nibo bayoboraga batatu, enfin mvuze général Queneau, général Isho wamusimbuye na Hubert Védrine. Abo bantu batatu nibo ibintu byose byanyuragaho, nibo batangaga amabwiriza ajya mu basirikare, nibo batangaga umurongo wose ugomba gukurikirwa batanyuze ku nzego za leta zashyizweho mbere. Donc mu byo avuga aranavuga ati non seulement donc hari byakozwe uruhare muri jenoside, ariko n'uburyo Ubufaransa bukora, uburyo demokarasi y'Ubufaransa ifonctiona, icyo gihe yafonctionye harimo ikibazo. Donc abo bantu bakonturuniye inzego zose za leta, birengagiza information bahawe, information yose itagiye mu murongo wabo bakayishyira ku ruhande. Umuntu wese ubabwiye ikintu badashaka kumva bakamushyira ku ruhande. Abo wavuga ba General Varé, ba General Sartre, wavuga n'abantu muri, nk'uko Albert yigeze kubivuga mu kanya, abantu muri service de renseignement z'Ubufaransa bamabwiraga ukuri, ariko umuntu wese wavuga ikintu kitajyanye n'icyo bashaka bakagishyira ku ruhande. Avuga yuko abo bantu bo muri nyine ako kazu kari kegereye Mitterrand ari abantu notamment le général Queneau witaga FPR, akavuga ngo ni les Ugando Tutsi, ko ingengabitekerezo sinzi ko navuga ni ingengabitekerezo ya jenoside, ariko ni ingengabitekerezo y'icyo gihe ya leta rero y'icyo gihe yavugaga ngo umwanzi ni umututsi, umwanzi ni umututsi, nawe akayifata ari umuyobozi, ari
umuntu uyobora utanga amabwiriza nawe akaba afite iyo mibonere. Donc abo bantu ku bwanjye numva iyo uburyo Duclerc yexamina la complicité y'igihugu bitandukanye nuko na conclusion yageraho arebye complicité y'abo bantu ku giti cyabo en tant qu'individu. turimo tugenda twerekeza kurangiriza juste akantu gato ngira ngo ndangirizeho we mu kugira ngo avuge yuko nta complicité iriho ubufatanyacyaha avuga ko kugira ngo habeho definition yatanga ni definition itandukanye ku bwanjye ntuka na definition imiryango mpuzamahanga inkiko mpuzamahanga zikora iyo zireba complicité. Aravuga ngo kugira ngo habeho complicité ari no mpamvu yavuze ngo nta complicité yabayeho nuko umuntu uri complice kugira ngo abe complice agomba kuba afite ahuje umugambi n'uwo abereye complice. Or amategeko ntabwo yexige icyo kintu. Amategeko ntabwo yexige necessairement yuko ugomba kuba uhuje umugambi n'uwo muntu. Upfa kuba gusa waramuhaye inkunga ihagije, inkunga yamufashije kugera ku mugambi we n'ubwo rwose mutaba muhuje umugambi. Donc ku bwanjye rero nkaba numva uko icyo kintu we avuga ngo nta complicité yabayeho mu rwego rwe ari ikintu gishobora gusubirwaho n'inkiko, kikaba wenda inkiko zo zakwemeza ibindi. Inkiko zikazakomeza ibindi. Yego icyo nongeraho ku Michel yaravuze, hari François Granet umushakashatsi utemewe kuba yakorana na Duclerc, ariko nawe wagize ibyo abonamo ku byerekeye complicité. Aravuga ati nyine nk'uko Richard yarabivuze, inkunga yateye ko hari umuntu wateye inkunga azi aho ateye inkunga ibyo barimo, kandi kuba byaragize ingaruka ku gikorwa cyakorwaga cy'icyaha. Ibi bintu bitatu, kuba yarabikoze, yarateye inkunga, kandi azi ingaruka yabyo, kandi azi ko ari icyaha aho yafashaga. Ubwo ibyo bintu uko ari bitatu bituma umuntu yinjira muri complicité. Kandi byose hari icyo ubutabera buvuga ubufatanyacyaha cyangwa isobanuro cy'ubufatanyacyaha, si byo biri muri raporo. Ubwo nayo mpamvu wenda twanibajije niba hari icyo inzego z'ubutabera zizakora nyuma y'iyi raporo. Dusoza, Damien, hari iyo twagiye tubona biva muri raporo nk'izi ngizi bigahabwa na milieu academique cyangwa se n'amashuri kugira ngo bamenye amakuru kuri jenoside. Ese ni bande bashobora kugira access kuri iyi raporo kugira ngo igere mu Bafaransa babandi ba rubanda, uretse ibivugwa mu itangazamakuru? Byaratangiye kubera yuko iriya raporo igitangwa kuri 26 y'uku kwezi, Perezidansi ya Repubulika y'Ubufaransa yayishyize kuri site ya Élysée. Yega abantu bose ntibayireba, ariko iriho. Ni ukuvuga yuko itangiye gukwira hose, ibinyamateka byose byarabivuze, radiyo zose zarabivuze. Ni ukuvuga yuko nibishobora kumanuka, kuko na raporo ni publiyeshe arumakora. Ni ukuvuga yuko buri muntu wese ushatse yabisoma, ariko cyane cyane nyuma igikurikira na Macron yavuze, perezida yavuze, nuko ibi byose bigomba kwigishwa urubyiruko, bigomba kujya mu mashuri, bigomba kujya muri porogaramu za histoire, bigomba ndumva aho ngaho hari akantu keza kari imbere. Ni ukuvuga yuko n'umuturage wese, nk'ubu ngubu hari abantu bamuhamagara batigeze, Gisagara yabivuze, abantu basa n'abahakanaga jenoside, bavuga ngo ariko mu bya bindi muvuga ngo buriya nibyo koko, ngo buriya ngo, ariko nakongeraho yuko ibi bije, iyi raporo ije ikurikira ibyo Graner yanditse, ikurikira ibyo Patrick de Saint-Exupéry yanditse. Ni ukuvuga yuko biziye
bizi icyarimwe kandi bije mbere yo kwibuka ku nshuro ya 27. nkaba rero nabyita dinamike. hari dinamike ituma abantu bashobora, abaturage b'abafaransa n'abandi bose n'abanyafurika, ko hari nk'icyo tutavuze. Ibi byose ibiri inyuma y'ibi byose se niki? Ingengabitekerezo y'igikoroni, kuba yuko tutangiye kuva muri icyo kintu cya France Afrique cya gikoroni, twinjiye mu gihe umuturage ashobora kumenya ibintu akabyumva, tugafata indi ntera yo kugira ngo mbese ubumenyi tuvana muri ibi byose bitume tugenda tugaruka yuko ntawe ugomba gupfobya jenoside, ntawe ugomba guhakana iki n'iki uko bigaragara. Ndumva aho ngaho ariho raporo ishobora gufasha abantu. munyemerere dusoreze hano. Mbashimire cyane, nshimire cyane Mzee Damien Rwegera, umunyarwanda utuye mu gihugu cy'Ubufaransa. Mwakoze cyane rwose ku ruhare mwagize muri kino kiganiro. Shimira cyane kandi Maître Gisagara Charles, nyamategeko, nawe yakoze cyane kubana natwe. Mwakoze namwe mwirwe. Reka dushimire cyane kandi Albert Rudatsimburwa, nyamakuru igihe kirekire n'umusesenguzi. Mwakoze cyane mu kubana natwe. Murakoze. Yego, mwakoze cyane. Reka dushimire nabo twabanye mwese muri kino kiganiro. Tugisoreza aha ngaha, tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza.